Reka rero twihuse noneho mu buryo burambuye tugaruke ku mbabazi zikomeye cyane umuhungu wa General Wilson Irategeka yasabye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ni nyuma yaho avuye mu kigo cya Mutobo. Ni mbabazi yasabye nyakubahwa Perezida Paul Kagame aramusaba ko yamufasha akiga. Nkibutsa ko uyu muhungu wa General Wilson Irategeka nawe yaherutse kuva mu mashyamba ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo niho yafatiwe yoherezwa no mu gihugu cy'u Rwanda aza gufungurwa ku mbabazi z'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Kuri ubu rero nawe yarasoje amasomo mu kigo cya Mutobo akaba rero akigera mu muryango mugari nyarwanda yihutiye gusaba nyakubahwa Perezida Paul Kagame ko yamufasha noneho akajya kwiga nk'abandi bityo rero akaziteza imbere agateza imbere umuryango we n'umuryango mugari nyarwanda muri rusange. Gatanu kuri gatanu rero niyo makuru tugiye kubatubanamo muri iyi nkuru yacu. Gusa nkongera no kwibutsa ko uyu General Wilson Irategeka uyu ni perezida wa FDLR CNLD. Ni CNLD yiyomoye kuri FDLR niwe perezida w'uyu mutwe w'iterabwoba wanagabye ibitero mu bihe bitandukanye kuko bari bafite igisirikare cya FLN ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda bikaba kandi ibitero byahitanye ubuzima bw'inzirakarengane za Abanyarwanda. Uyu muhungu wa Ndagijimana Lola wamenyekanye nka General Irategeka Wilson mu buyobozi bw'umutwe witwaje intwaro wa CNLD FLN yasabye nyakubahwa Perezida Paul Kagame kumufasha gukomeza amashuri. Uyu muhungu witwa Ndagijimana Jean Christian yasabye umukuru w'igihugu imbabazi ni nyuma y'uko asezerewe mu kigo cyagenewe guhugura bari abasirikare bitegura gusubizwa mu buzima busanzwe cya Mutobo. Ndagijimana wari ufite ipeti rya second lieutenant muri CNLD FLN yageze mu kigo cya Mutobo ni nyuma yo gufungurwa muri Werurwe uyu mwaka hashingiwe rero ku mbabazi we n'abandi bahoze muri uyu mutwe bahawe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Uyu musore w'imyaka 26 y'amavuko yasobanuye ko yagiye mu mutwe witwaje intwaro ubwo yari amaze kurangiza amashuri yisumbuye abitegetswe na se. Inzozi ze zo gukomeza kwiga zisubikirwaho ngaho. Ni mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ati byabaye agahe gato rwose kubyumva kubera ko nabihatirizwaga n'umubyeyi wanjye. Yagize ati nk'umuntu wari ufite umugambi cyangwa se wari ufite itsinda rigari rirwanya ubutegetsi rishaka guhirika ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda birenzwe uburyo uwo muntu yabyumvaga cyangwa se n'ubu ngubu wabyumva. Kubona umuntu wakwifurizaga ikibi nk'icyo ngicyo ukamugirira imbabazi ni nyuma yaho ukamushyira mu kigo kimuha amasomo yamufasha mu buzima bw'ejo hazaza ni ikintu gikomeye cyane ku bwacu by'umwihariko ku bwanjye. Ntabwo ndiyumvisha ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame yankorera ibintu byiza nk'ibi ngibi. Inyuma iyo kugaragaza ko anyuzwe n'imbabazi yahawe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Ndagijimana yasabye Perezida Kagame kumufasha kwiga kaminuza. Ati nk'uko rero yamaye imbabazi nizeye ko n'ubundi ashobora kugira uruhare runini cyane mu buzima bwanjye bw'iterambere ry'ejo hazaza. Ndasaba imbabazi mbikuye ku mutima ko yamfasha ejo hanjye heza hazaza hakazaba heza hakagira umurongo. Ndasaba ko nakomeza amashuri yisumbuye kugira ngo nzagere aho hose heza nifuza. Aho nageze umuryango wanjye hakaba heza n'umuryango mugari nyarwanda muri rusange. Ndagijimana Jean Christian aravuga ko yari yarize amasomo y'ubwarimu bityo ko rero yafashwa na nyakubahwa Perezida Paul Kagame akajya kuminuza noneho ni nyuma yo kuva muri ayo mashyamba. Amazina yanjye ni Kazoba Justin. Mu by'ukuri ni njye nyirabayazana kuba ari muri Amerika. Aba mbere na mbere baje gusaba imbabazi. Nsaba imbabazi nyakubahwa Chairman kandi namushimira kuko nsaba ko mu gushimangira n'ubundi yarazimpaye. Nsaba imbabazi umuryango. Nsaba imbabazi abanyamuryango bandi nashyize mu makosa abatumira bakagwa mu cyaha cyo kutamwe. Mu by'ukuri bakoze amakosa ariko ntabwo twayakoze natwe tutari twayaguyemo. Ntabwo isobanura ko adakwiye kumenya amakosa nk'umunyamuryango kuko
mahame yawe cyane cyane y'ubumwe bw'abanyarwanda ni hame ya mbere mu mahame y'umuryango wacu wa PF Inkotanyi. Rero ndasaba imbabazi ibintu bigenda na bibiri byatumye mu makosa n'abo twari kumwe. Ikosa rya mbere ni ukudashishoza, ikosa rya kabiri ni ukutareba kure, ndetse nk'uko n'abandi bayoboseho nko kwibagirwa kuva mu mateka yacu tukajya mu bintu twita ko ari byiza, ariko mu by'ukuri bitewe n'ubushobozi buke twagize bishobora gusubiza igihugu cyacu hamwe. Nyakubahwa mwese nongeye gusubiramo kunsaba imbabazi mbikuye ku mutima, kandi nizeza Shamani n'umuryango n'abanyamuryango bose ko nzagerageza rwose kutazongera kumukoza nabi, ndetse nanjye ngafata commitment y'uko nzafatanya n'abandi gushishoza tureba igikorwa cyose tugiye kujyamo abanyamuryango y'uko ntaga ndetse n'ibindi byose yabangamira abanyarwanda. Nihereyeho nihereyeho uwo umuryango wanjye unabyara abo dukorana n'abandi bose, tuzagerageza n'imbaraga zacu zose gushyiramo imbaraga kugira ngo ibi byabaye tubaye isomo ku bandi, tubaye intangiriro, ariko tuzakora uko dushoboye kugira ngo tujye kuzongera. Aba nyakubahwa nongera kubatuma kuri Chairmani rwose munsaba imbabazi, kandi munamushimire ko munamutwire ko twamushimiye cyane ko yaduhaye imbabazi. Aba ari izo muri nafsi kandi nshimiye umuryango ko wemeye ko nanjye ngira umwanya kuvuga icyo mvuga muri iyi nama. Ndabashimiye.